vakakodzera kuti chuni muchonyeredze Ahani mu ishuri rya Rusenga Mihigo Jean Marie Vianney mu kagari ka Burimba mu murenge wa Shangi uvuga ko nyuma yo gucikiriza amashuri mu 1982 ngo yahoranaga inyota yo kuzakomeza kwiga ariko ubucuruzi ramufata ndetse n'urugo bitangira natakaje amashuri nyine mutoye njyewe navuye mu ishuri niga mu gatandatu primaire iryo shuri rya primaire igagamo nagomba gukomeza nkajya muri CTM cyangwa se UTM ngereranyije hari nka 82 nyuma y'imyenda baduhaye ya iniforume baduhaga ku buntu ya leta noneho nza kugira amahirwe leta y'u Rwanda idufasha muri byinshi harimo ubuhinzi hari ubworozi noneho numva itangazo rivuga ngo buri munyarwanda wese yemeye kwiga naho yaba ari umusaza ubu ngubu niga nabasabye ko nahiga mwaka wa gatatu cyakora yakomeje gushaka ubumenyi yigishwa n'abandi barangije gusa ngo yaje gufata icyemezo aza gusaba ishuri kuri iki kigo muri uyu mwaka w'2022-2023 aho avuga ko abanye neza na bagenzi be bigana muri iri shuri yitwa ngo ni nderaburezi noneho iryo shuri bagakora ibikorwa by'igiti cyaryo ubona nta mafaranga nayitanga cyo kujya mu ishuri ryigenga binaniye rero buri wese ajya ku kigo cy'ino kibingo mbasaba niba bakanye banyemerera kumpa ishuri ryo kugira ngo nigemo ngeze ku kigo diregitirise waho yarambwiye ngo ntabwo yahita anyemerera niba njya ku kagari niba anyemerera ko niga barayimumenyesha ubwo rero ejo mu gitondo narazindutse njya ku ishuri nambaye n'imyenda ya iniforume nk'uko mubibona mpageze banyuza nyine ku kagari bari nabo bampa urupapuro runyeme ko baba baje kubaza ku murenge babaza n'ushinzwe uburezi ku murenge bamaze kumubaza kubabaza abo bose bemera ko niga ubwo yanyakira urupapuro rero amaze kurumpa nduzana ku ishuri budirishya araranyakira maze kunyakira nyemera ko niga none uyu munsi uri kwizita cye n'ubundi nazindutse tubanye neza ngo ubundi bano banyeshuri bari kugera kigo na turaturanye urabona neza ntire mwatambutse yo ku iperu niho ngiye nakoreraga ncuruzi ubundi nibo banguriraga nibo bazaga kumpahira habye ngiye numva nta rwego ntageraho rero rwose rwaba rukeneye naba nshoboye kurugeramo nubwo yiga ariko avuga ko yagiye acibwa intege na bagenzi be iyo yatangiraga kubibaganiriza gusa ngo icyo ashaka ni ubumenyi ndetse no kuvuga indimi zitandukanye kuko we ngo ataje kwigira akazi ahubwo aje guhaha ubumenyi ngo adusaba yuko buri wese yandika kuva kuri rimwe kugeza kuri 20 ubwo rero nanjye nanditse nk'abandi banyeshuri bacu bagenzi banjye maze kwandika yasanze kugeza kuri 20 nishimo 3 ijambo rya nane kuryandika iri ya free niba yo kugomba kwabanza iri ya nyuguti banza ya ta gwashiraho hash ariko se noneho ubu koko ngiye gutakaza umwanya wawe imyaka ugezemo urabona amashuri uzayarangiza ndabona ni cyangombwa nuko ngeneye kugira ngo ngire ubumenyi bakese uzahabwa akazi nande mbabwira ko njya kinkorera atari akazi ngiye ndi gusaba ngiye ngiye ashaka kugira ubumenyi mbere yo gutandukanya icyongereza mu gihe nkibonye kwitandukanya n'igifaransa ngiye kuba namenye ururimi bunkagira n'ubumenyi nagira amahirwe ntashobora kurangiza byenda segonderi ibi bavuga bihuriyeho n'umuturanyi witwa Simbarikure Celestin uvuga ko Vianney atangira kumuganiriza ko azasubira mu ishuri ngo atabyemeye gusa ngo bimuteye imbaraga ku buryo nawe mwaka utazajya kwiga twabiganiriyeho tukaba tumugisha impaka kubera ibintu tubona agira byinshi tukaba tumubwira ati Vianney witubeshye ntabwo uzajyayo ngo ndetse yicare mu ntebe za mwarimu akuzi muziranye ngo akubwire ikintu n'umugongo ufite ngo bikunde
tubijyaho impaka cyane abantu benshi bakayavuga ati ntago byashoboka biriya ni kode ifite ntago azajyayo gakembura rwose nanjye nkajya mu masomo nk'iki ubu wasubira kwiga nawe gutya kubera Vianney gutya nanjye ngahaha nkareba ko ari cyo nakuyungura Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wongereye ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Atanazi Mukankusi n'itsinda yarayoboye bahuye na Vianney bamukoresha isuzuma mu bijyanye n'ubumenyi bwe bamusaba ko yajya mu mwaka wa gatanu ahita ava mu mwaka wa gatatu yari yasabye kwigamo ako kanya ahita yimukira mu wa gatanu niwe Mugeni Françoise wakiriye Vianney mu ishuri avuga ko akurikira neza kandi ngo nibyo atumva arabaza Vianney nta kibazo ni umunyeshuri mwiza na deranja nyine anakurikira atumva arabaza Mu buzima busanzwe umuntu ujya ku ishuri afite imyaka nk'iyi babifata nk'agashya nyamara Vianney asaba bagenzi be kuza ku ishuri bagaha ubumenyi kuko aribwo soko y'amajyambere Akimana Ernest BTN TV ku ishuri ribanza rya Nyakibingo mu karere ka Nyamasheke Abaturage batuye mu mudugudu wa Rwintama bavuga ko bamaze igihe kinini basaba ibyangombwa by'ubutaka bwabo ariko ntibabihabwe bagasubizwa ko ubu butaka buri mu mutuku yewe ngo ari n'ubwa leta bakibaza ukuntu ubutaka bwabo bwabaho bwa leta nyamara ngo bamaze igihe kinini babubyaza umusaruro bikabayobera cyane ko ngo ibi biri kuba mu bindi bice baturanye bo ibyangombwa by'ubutaka bari kubihabwa Banyita Gatera Anastase njyewe navukiye hano mu mudugudu wa Rwintama ndize ageze imyaka 50 ariho ntuye niwo nkorera niwo data na mama bakoreraga batari basaza ejo bandi bagizanye ibintu byo gufotora batanga ibyangombwa by'ubutaka bavuga ngo bagenda baca ibice bakavuga ngo aha ni mwa leta ni mu mutuku nta cyangombwa tugomba gutanga aha ahagana aha naha bagagenda batanga ibyangombwa kurinda kugeza ubu ngubu baravuga ngo aha ni mwa leta nta byangombwa bafite tugomba kokora ibyo twishakiye bakaza banyaga abantu ubutaka kuko baraza bitwaza ngo ni mu mutuku ese mbya ni nimba ari mu mutuku kuba tashije igishanga cyangwa hari uruhuru rurimo kureba hangaha mu mutuku inzu ko ari hahandi haba amazi haba hari amazi ahurura amazi hari n'amazi ni gute aba mu mutuku si baduha ibyangombwa muri gatsibo na marimba ibyangombwa barafite ariko abaturage ba Rwintama ngira ngo Rwintama ye nago bayishaka mu mudugudu wa Rubira ubu butaka ngo nubwo babuhingamo bafite ubwoba ndetse n'impungenge yuko umunsi umwe bashobora kubyuka bakabahagarika kongera kubukoza misuka bitewe n'uko nta byangombwa byabwo babufitiye akaba ariho bahera basaba inzego zitandukanye zibishinzwe kuba zabafasha bakabasha kuba babaha ibyangombwa by'ubutaka bwabo buriya twa icyo twifuza nuko baduha ibyangombwa by'ubutaka ubwango natwe ubutaka dufite ahangaha tukabigira agaciro ndifuza yuko baduha uburenganzira bakaduha icyangombwa cyaho natwe tukajya uburenganzira busesuye ntitunyagwe tureba n'amaso ubuyobozi leta y'u Rwanda mwe yakadufashije nta muturage umwe twese turi abaturage ba leta y'u Rwanda ni muturenganure tubone igipapuro cy'ubutaka ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo buvuga ko nta muturage urabagezaho iki kibazo gusa nanone ngo hakaba hari abandi baturage usanga biyitirira imirima ya leta bakayita iyabo ariko ngo umuturage ubashije kwerekana inkomoko y'ubutaka bwe nta kabuza ngo ahabwe ibyangombwa Sekanyange Jean Leonari ni umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu rero njyewe abariyabo ni uko nta wigeze ageza ikibazo by'umwe ariko ngo avuge ngo sinamenye cyangwa kubera impamvu runaka ariko icyo tuba tubona ni uko hari ibiro by'ubutaka ubundi ugiye ukagaragaza inkomoko y'ubutaka bwawe niba utarabubaruje ukaba wabubaruza ibyo byasaba ko buri wese tumenya ikibazo cye ku buryo ntitukibare muri rusange tukamenya buri wese ibyo yavuga ngo buri wese agomba kugira inkomoko y'ubutaka bwe ariko ntibivuze ko umuntu waza avuga ngo nihaye ubutaka bwa leta nagiye ndabwiha ubwo birumvikana nyine uba warihaye ubutaka butari ubwawe ni byiza ko twamenya kesi buri muntu kwe ikibazo cye niho akaba yanagaragaza n'inkomoko y'ubwo butaka n'ibigaragara ko ari ubutaka bwa leta byo birumvikana ko ubwo yaba yarihaye ubutaka butari ubwe ariko buri wese ni byiza ko agaragaza ikibazo cye tukimenya tukiga kubaza buri wese ku kibazo cye tukiga ukwe ariko cyane cyane icyo ntekereza hariya mu mibande ni uko ari ubutaka bwa leta Iki kibazo aba baturage bakigaragaje nyuma y'uko ngo hari ibishanga bitandukanye bari basanzwe bahinga amakoperative akagenda bibakuramo gahoro gahoro bagahorana impungenge ko n'iyi mirima yabo bahingamo hari ubwo bazashiduka batagifite uburenganzira bwo kuyihingamo bitewe n'uko nta byangombwa by'ubu butaka bafite gusa nanone si muri aka gace gusa hari abaturage bakomeje gutaka ikibazo cyo kutagira ibyangombwa by'ubutaka bwabo ahubwo no mu bindi bice usanga iki kibazo hari aho kikigaragara
Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo.